yambwiye ngo nubwo namureba gusa ngo byibura ngo byatumage ngo ko amaze iminsi ngatarya. Aho kana ariko wumvisha atari nyamibwa bakubwiye. Nawe ntago ndinya ko kuyitanya ko. Urukumva? Asoni. Cyo kwigize gusa. Nakana umutima agiye gutureka. Sicyo cyakobaje n'igihe. Gikubaga urumva nshaka kukureba ngo tuvugane ungira inama. Nanjye nkumva niba yanyumva ndabizi ko yakuze abona turi inshuti. Yego. Ndumva nifuza kuba namuganiriza nkamubwira uburyo kinyene nabo kubangamira agutera stress mu kazi nkabona ntumeze neza. Rimwe atazanakubura rega bitewe na stress agutera. Isi nago Yanzeko kuba umukozi w'urugo kwe. Inama nabahaga nko mu rugo yisangamo. Niba mvuga amagambo menshi nta nama nakugishije nta nutwe tugukeneyeho haguruka utasubire wavuze. Kandi iki se kizamuba ntabwo uzagira umukazana ngarambe rwose. No ufite ubuzima bwawe kuhereza se ufite iherezo. Inama nabahaga nko mu rugo yisangamo. Niba mvuga amagambo menshi nta nama nakugishije nta nutwe tugukeneyeho haguruka utasubire wavuye. Genda. Nyuma karasigariye mu rugo kwa Kamanzi n'imbagara ndakurahiye. Simukobwa utahana tubwiye kari kose k'amakara yashize. Mu ofisi naru Arisa kirahasha. Twariraga kugira ibi byose sinabaga nahura nabyo sinamenye ko hacana imbabura. Isatekeraga kugira maze bakarya ajya muri gahunda zanjye cyatumye kiriya gikombe nacyo cyitwara ku mwana yanjye sinamenye ko wacanara. Kandi mbabura nabyo ni akazi mbandoga umwana areba gucanira kamindura uburyo ndaje ndataneka agatoki niko kagira vuba ko nzi gucana. Sha Fisto urarya mwana wa mama ndabona byatsi none. Fatuma meze bite se? Meze neza.
nakuvugishaho gato se nta kintu bitwaye. amakuru se ku ishuri biragenda Ku ishuri biragenda bimeze neza. aha kaminuza ariko babigoye babikaze byatari Ushaka kubimbaza kandi warabinyuzemo. Kaminuza subizi kuntu biba bigoye. yewe hakuzi ko buriya igihe tumaranye nzagusura OMALI kenshi turi inshuti cyane ariko nawe njya nkubona ariko siko nta numero zawe n'umwe Wazitungute se kenshi ko manegiriye ku ishuri. ese Ndagusanga nahari. wampaye akanomero kawe mwakagira inama yawo naryamye isi ndimo ndateka barabirya kandi nubwo Sarisa yari yaratunaniye tutamushakaga ariko cyarakidufashije pe ibyo kurya ntabwo twigiraga bitugora ariko turabirya byose. kanze kamera password akanomero kawe tuzajya twivuganira nta kibazo. Aha ni biragenda ariko. Nta kibazo biragenda gake gake. Iyi ni nawe ukoresha kuri WhatsApp? Yego niyo nkoresha ahantu hose. Okay. Reba ninjye uguhamagaye. Okay. Ko ni yawe ndaje ndayisevinga nta kibazo. Sawa rero mbaye ngiye bwo tuzasubira ikindi gihe nta kibazo. Sawa nta kibazo. Sawa mwirirwe. Yego mwirirwe. Shania, mezu. Awe, ni nababaye warembye washize. Mama Shania, nakubeshya gase? Oya, ntabwo wambeshyaga. Ayi sasa? Kaje ko cyane mu ntebe. Kaje ko cyane muri sala. Komeza bite? Kaje ko cyane muri sala habaye iki? Byo kaje ko kabisoje. Twavuganye ngo cyese? Yari mu mirimo ntose yayisoje. Kaje ko cyane habaye iki? Kandi mbano zahinduka nk'igicu. Shani. Twazanye umwana wo kugira ngo ajye kumara irungu. Uyu nguyu. Kanda gatoya noneho. Uyu ndi kureba. Uyu nguyu. Komenda kora simitekere yanjye. Shema. Karama.
Wageze aho utesha? Yuko nibwo nkihagera nahageze mbona urabuze. Sigogenda nk'abajura. Oya. Waciye Yesu. Turi nanyuze ahangaha rwose naje mbona urabuze. Are. Mbona uri guhata. Se noneho byakugendekeye bite? Guhata ibitoki. Ahubwo ese ko jana uri kugenzwa n'iki mwa? Subwo nanjye uracyanyibazaho koko. Nakwibazaho cyane. Umuntu umuturanyi ndetse b'inshuti yawe. Ahubwo ngiye biri kunungura. Ibiki bigutunguye se shema? Uburyo uri guhata ntabwo niteze ko nawe ushobora kuba wateka. Uteka se ko ari ibintu byanjye shaho. Kuva na kera burya warabikurikiranaga. Kera se ibya kera bibimbaza. Nawe ndakubwira umwana ugahita uzamura ibintu bitari byiza. Dati yumva ntago ari ukukubahuka. Ntago uyu mukobwa nabana nawe muri uru rugo. Niba ukunda kandi ukaba ushaka ko ngerera amahoro muri uru rugo, uyu mukobwa ngo bari umukunda. Asubira mu mirimo yako hanze. Asubira mu mirimo yawe. Oya kandi wayicaye. Twavanye mu ki? Nta kibazo. Nasubira mu mirimo yenyine agende gukora. Genda shaka ndaguhamagara. Ubu uri hafi ndaza kugukenera. Nikose. Uriya mwana ujya kumwanga uburyo yaje murakoze. Dati njya ntabwo nabana n'umuntu umeze kuri isakuriye. Ubundi sura n'umutura. N'amazi azakaraba yambara umwenda mwiza ase neza. Ikibazo umubonyeho ni kihe? Ngazakora cyane muri uru rugo. Imirimo yose agiye gukora. Uriya mwana uri wicaye hano. Este makuru mbona ahantu nahakuzi uboheye Naje hano baranyikundira bamenya kuhakora. Ariko mubi nta babyeyi ngira wanyine cyane. Abahasi ko nari kumva bakoma bari he? Bari mu nzu. Kereka murebe nta kibazo. Reka mbakubwirire nta kibazo. Yego. Sawa nta kibazo bamubwire. Babwire ko Omali yageze. Omali? Yego. Mbega umwana koko. Umwana ufite umuco. Burya avuga yitonze. Umwana ni mwiza cyane tu. Ni mwiza cyane. Papa Shania. Karame. Hanze hari umuntu bashaka witwa Omali. Omali? Mubwire yinjire, mubwire ngo ni karibu. Mubwire ngo ni karibu urisanga. Omali araje. Pani Omali? Urabeshya? Araje pe. Naho ubundi shema. Ubona kubwira ko utagakwiye no kubuza hano kwivanga mu buzima bwacu. Wego bakunda kwihuruza nicyo kibi. Inkuru nakawe kuri na hano. Erega jewe ndi inshuti y'umuryango. Inshuti y'umuryango sibyo. Ikindi kandi murabizi ndi umuturanyi. Rero ntago nabona mugirira imvuru mu rugo rwanyu za buri munsi. Ese kwa Kamanzi niwoza gukiza imvururu zaho. None ko ndi inshuti yanyu kandi ndi n'umuturanyi. Niyatira gatoki. Ibi kandi dore n'ibyani nababwira gato. Izi ni ingaruka zo guhemuka.
ni ingaruka zo guhemuka rwose. Rero muri sinaje nkasanga Feza umumereye nabi mwangiza mukaramukubita bikageraho mu mufu n'amaboko. Kamukubisa ari mushiki wacu. Ibyo si bikureba. Njye nabanje kugira ngo sizo namo. Wow. Assalamu alaikum. Ni karibu, ni karibu. Urashiri. Assalamu alaikum. Salamu. Assalamu alaikum mama. Wa alaikum salam. Karibu wacu. Oma, Naam. umeze utese? Ya ndameze neza nta kibazo. No mu rugo turahana kibazo. Warakomeye? Ya ndameze neza nta kibazo ndakomeye. Dade ni mwakira amazi yo kunywa. Urakoze mwana wanjye. Ntureba? Ariko ura no mukozi mwaza nyanga ko nawe nari mazi. Uriya mukobwa naje nyimuna hanga. Dore cha ni Imana yabigenje itya. Ndavuga ngo narasenze. Narasenze nasengaga buri munsi. Yego. Ngiye kugira Imana mbonye akana. Gafite umuco mwiza n'akana gitonda. Dade akira na telefone yawe bari barimo kuhamagara. Yo urakabura icyago mwana wanjye. Ngagara urakaza kinjye hano muri saro kandi subira hanze gira vuba. Hasoni. Gendere mwana wa. Bizashira. Bizashira abangaba ujye ubihorera. Aha. Yego. Ariko nabonye afite umuco wa mwana nta kibazo. Agira ikinyabupfura agira umuco mbega nta kibazo ubundi agira. Angana n'umwana wanjye Shania. Urutanga zidashirana inama ki. Rega mangira ngo muhinduke. Oya. Mugabanye guhemuka kuko burya mu buzima umuntu ni nkundi. Inama zawe nazo dukeneye. Kandi burya nta kiza cyo guhemuka. Inama zawe nazo dukeneye. Gute se? Muraziki ntabwo nyinshi kuko wewe buri kibuza wivanga mu bitakure. Oya mwarayobye mbangira ngo muhinduke. Ntabwo tugushaka muri uru rugo shema. Ntabwo tugushaka. Muhinduke mw'abantu bazima rwose. Tukuvuga ko tutagushaka hano. Oya mbangira ngo mbagire inama. Ese reba nawe. Nge nabanje kugira ngo wenda hari se niwe mugira gute wenda mwanga urunuka bitewe nuko mutandukaniye ku babyeyi. None na Feza byageze aho mwadukira. Kuri ngiye reka mubwire. Fise, reka mubwire ngiye namba nakugira nk'umuntu w'inshuti yawe. Arama zawe dushaka aho guri kuneza. Mugerageze rwose. Ngaho nureba. Ubu none yaza kuba Feza ari kugira gute ari uguteka. Ntago gombye kuba urimo ugunjagura bino bitoki. Ibi ni inama zawe dukeneye hano. Mugerageze rwose muhinduke. Ndi kumva katari mwashi. Karanaryoshye. Shema kwigendeye ukava muri urugo ko naramaze tugukeneyeho hano muri uru rugo. Koko ni ikimoze kidasanzwe. Koko nacumuye iki. Ariko Riza naragowe. Nararushye. Ndabona amaherezo nzafata agafuka kanjye nkisubirira mu cyaro pe. Rero papa Shania yatuganiriyeho rwose naje kureba Shania ko uko ameze. Ndabona rero arimo aroroherwa. Reka nsubire mu rugo. Yego se. Yego. Waraje kumureba? Nje kumureba ariko ndabona rwose arimo arafata akabaraga. Imana shi. Rero se mba mugoye akaguherekeza none. Nta kibazo mwihorera abanza aruhuke nta kibazo. Rwose. Sadati bice marayisata. No kubera akazi. Ariko uba wirukanse. Ntari binundi. Uzagaruka ryari se? Tuzabitegura nta kibazo tuzabitegura turebe ukuntu nagaruka ngaha. Reka ngende. Nyamuneka ujye wibuka. Subiza amaso inyuma. Nzaza mbyibuka nta kibazo. Byibuka mwana wanjye. Yego. Ibintu byose nari nkoze ni ikihe kintu kidasanzwe. Gushyira papa amazi na telefone ni ikibazo. Niko wagashenzewe. Mbabarira. Mbabarira mama. Mbabarira. Nakubwiye ngo uta mama wawe kunyumva.
urukunyumva ntabwo nzongera asore uza muri salo wizishwa muri salo nta solo ufite irakozwa se cyangwa usohore hano hantu wazaga muri salo kwenda iki wizanishwa ngo amazi ngo telefone wari wabigutumye se bari bamuhamagaye cyangwa wandagiye umugabo ushaza nyari amazi agize ikibazo agira ngo bari bamuhamagaye ari amazi wamuzanye nagira ikibazo ndahita nkusohora hano genda amazi yo kunywa uri kubyumva kakaza wagira ngo asoma arakurebe wagira ngo mara kurebera mani se ndamuzi wazaga wishinza nyine amari gutaka ubusa mwavuganye ryari ra yasanze ndimo gukoropa koko nakubwiye se ngo muvugane nabikubwiye uretse ndaje ibyo ndabyigo ndaje se dadi cyo mara yise agenda ihangane mwana wanjye dadi nukuri numvaga nishimye nari nzi ko mari tugiye kumarana uyu munsi wose byibuza nkumva ko meze neza fisi rero uriya mu buzima uriya ugira imana abona umugira inama ariko dore inama zanjye muziciye amazi reka nigendere reka nigendere genda va mu matwi ibyo mukorera bareba nta nama zawe dukeneye genda zabagaruka genda reka nigendere nzaba ndo aborora sorori umva rero ukuntu nahuye n'umugishanyi rero njya kwa hanuza kwa papa Shania aho niho nashakaga dore umwana we tambwira ko wapofotse umwana nahabonye umukobwa ari kwa papa Shania niba ari umukozi niba yaravuye he ariko bega umukobwa ni umukobwa mwiza icyo ni icya mbere icya kabiri nabonye afite umuco naramubonye numva mbese numva umutima wanjye uransimbutse noneho namureba none usanga umukobwa wahoze wifuza aramukuyoboyeho da ntabwo uzi ibyabaye noneho ariko bega mama Shania uriya mugore agira umutima mubi ariko se ubundi yasiga umwana we akajyayo uzi se yabonye nyitangira kuvugana nawe aramutera ahita amwirukana ku kanya erega nitubona abana ari imbeshu burya bafite abo babikomora baba babikomora ku babyeyi babo bega nari ngize umugisha mvuge ngo uriya mukobwa ndamubonye ndavuga ngo byibura nzaza mvuga ngo nje kwa Shania ari we mvuga ngo nje kwa Shania kandi atari we nje kureba ariko bega umugore nagiye kubona n'uburakari bwinshi mbose aramuhubanuza ahita avuga ngo gacishwa se koko wamungane uretse kwihagararaho ibintu wamungane ntabwo ari cyo bajya mu byo guteka Arisa turamwirukanye Feza turamuvunnye ngo twigize inkuba nka Kamanzi ariko ubu noneho akazi ngiye kugakora noneho mbese numva noneho nuje koko akazi noneho na stress zose zijya nibagirwa niba na Shania yarigeze nabaho umufata nk'umuntu utanabaho tu ubu sinyimutekereza ahubwo ndimo ndatekereza kubera wa mukobwa ndimo ndatekereza uriya mukobwa mbese niho ubwo ndabona ari ugiye gutuma nkora akazi noneho nakora ibintu natigeze na rimwe nkora urukundo si ikintu uri gutuma ngira amatsiko y'uwo mukobwa rwose mwifurije kuzamubona ariko reka nahe wenda ejo nta kibazo nzagaruka mu kazi ngo ndishimye n'ubundi ejo turi kumwe mu kazi ariko ubu noneho ngiye gukora akazi nkaho ngira ngo abantu benshi ufite ngira ngo uragakora kose nitahire ni ukuri reka ngire mu rugo ntaribi turi kumwe n'ubundi ejo tuzaba turi kumwe mu kazi tu ntari ubwo naha ejo mu gitondo tuzindutse nta kibazo tu Kamanzi yari umugabo w'intarumikwa ariko ndabona twe tutazatugwa amahoro kugira ngo ahari waza kuganiriza murumuna wanjye kuri iki kintu se ntibyashobora ko twahinduka dukwiriye guhinduka pe
Thank you.